Inyenyeri wari wambaye, mujye mbere. Mbaye nyigoye kamera kondota hanze bisa n'ibikubona igihe nibaza iby'izo nzozi, numva imirindi y'abahizi. Ziravumera da, ziravumera da, zivuye mu bihugu byazireze, zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashaka amariba y'amakira n'umukenke uzikesha ntuzikebanye. Ziravumera ma, ziravumera da. Muri aho basanga basangirangendo, biganza bigabiro nagenze, muri aho banyagwirwa mukagira izibakamirwa n'izibaterekerwa, nyamara muri aho mwa miryango mwe, disuza kubikunda aze kunkora mu kiganza cy'umuntu umwegereye, amumbwire ngo kagira inka. Nkora mu kiganza cy'umuntu ukwegereye, umubwire ngo kagira inka. Nuko nubu babyeyi rero mutaza kujya batoranyije inka iza kuvuga amazina ya ngenzi zazo, mu nkunde mbanze mbibwire. Nifota ndiye menega, ndi rwema, ndi ingaga ikirimiza butaka, ni agasore gato gato gafite mu nda nk'ay'imoro ega agenda inzovu y'imiri nampagaze wabona hacitse icyobo. Njye ndi nombe, ntabwo ndi rugi rugi, nijye musore urya akaryoshya akabishye kagasigira nyirugo. Mu nkomera amashyi menshi. Babyeyi rero, inka zageze mu zindi ziramenyana, amakuru meza, imwe muri zo yahise yibaruka inyana ebyiri. Amashyi n'impundu mu cyuramunsi. Babyeyi, iki gitaramo ntabwo nyanzika njyenyine, data yantoje neza, antoza yuko abanganya ibiganza baramukanya, abanganya ibigega bagasangira, n'abanganya inka bakaragirana. Babyeyi, nanjye iki gitaramo ntabwo ndi bucyanzike njyenyine, ndagira ngo muhuze ibiganza twakire umutahira ugiye kuza tugataramane muri iki gitaramo nk'iki ngiki cy'imbaturamugabo. Ndagira muhuze ibiganza byanyu bigaba amashyi bikagabana amashyi. Mutahira, mutahira. Karame, karame wa mfura. Ngaho jye mbere wivuge wa mfura. No. Ariko mbere yuko mbibwira, mubanze muhuze ibiganza dushimire mukuru wanjye umpaye umwanya, kuko ijambo ryo ndarihora. Muhuze ibiganza mwamfura. Munkunde mbibwire mwamfura mwe, mutagira ngo ndi ibigwari. Ujya ugira uti ndi ruti mu ngeri baririmbe nk'imiti muri nk'ibiganga amarere mudakamwa mukoze cyawe umunsi natangirije mahina baje birirwa bigema bagisumo zati ibyo kurusoza rutabikanga mpabwa isango agatsinda ndi igihame cy'Imana cyane abo umuhungu wa mbarusha agatambara ka kamuhanda wa nuro ngerageza kugeza kuri jyanga ngoma ijana wahanze inka n'ingoma turanzika n'amahamba turaza gucutsa na Ese bundi ukwezi kwibiriye ku ijuru, nanjye nibirira mu iriba. Inona amazi yateye isasi gutega intimama, rutaburana ubwiza bwe yabwimariye ku mubiri, ikidederi inka yo mu bambarangwe. Umwana wa mama na mabuja basibaga burya ndakwaki ndagutashya uranahirize mukuyu mukuyeze akaba umushimirwa nk'uyu mukobwa wayinyoye nakuri igisabo ku bibero kirazira urandatiriza iwanyu wamutahira. Mbere uti ruziga umugabo rwa nzunga ya runihura yitwaza ruzindaza nabitega ibaye kurukura bitwara ibangukiye byawe mwejuru ya rukunga bambura imana mbyutse ubukombe seruhimba na fizi baterekeraga izamihana uzaza urebe mama intantare n'imwe ya nyana barino ntanga ikina nama igira ikayizi ibiganiro byayo tubinganya nyiri u Rwanda. Ati ishyamba ryahiye ryameze ryahiye urubamba ryiyorosha umuyo ryaririye abarigenda n'abatarigenda bahiye inzara n'ibirenge wangeriwe urandatiriza iwanyu wamutahira. Kurayibona rubangurira inkiko, iminega zirakaye mu mubiri n'inyana ya rwababa ziva yarayikoze inkokora hasi, inkoko ziranaka idede henga zirimo indende yabyaye indemeri, indemarugamba murayisaga mu rukari, ziradara zirangikira amaso, zajya kubwira ngo nzibire amazi mu iriba, zirabunda amazi nkabunda umuhondo, zirankubita ibizuru nkazikubita ibizinzo, wangiriwe nzagwinagiye kwa Nyamugabe inka wa Rwamagaje, kwa Nyamusasira impoga zizikaranga, urazisasira umukenke nawe umukero urazihanda, wangeriwe. Umva nkwingimbe, nkwinginge nk'uko umubyeyi inginga ikibona, nk'uko rogo yingingiriza na ku ijoro ryatse gutandukana. Ndayikumbura sinsinzire, ndayikumbura sinsinzire, igasa n'imvura iguye ikumbuye u Rwanda rwa Gasabo. Kurandatiriza iwanyu wamutahira. Inka z'iwacu zirakamwa diridiri, ngo ntizikamwa doridori. Uzaza ureba indangamirwa y'abaganwa, baganda zikukanya amagana no mubera birori, intore zibereye guhamiriza, mudahamagazwa inkambi, ingoma nziza bayihamagaza umurishyo, induru ivugije abemera mihigo, mu rutabo ibitugu n'iby'itsengamihigo. Nkundira ngabo yeye, ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturane, ngabo yanga urugo ruvuga umugore bwacya ngo rwavuga umuhoro, niyo yanze abatutira batongana ngo ntibaturane, ngabo yanze kunywera mu migende yo kwa Nkongo, ngo inkongoro zo kwa muganga zirahavoma. Urandatiriza iwanyu wamutahira. Urayibona ruvurugi ivugiye ku muvumba, ruvuzi ikabyara imivanda, ruhogo rwa senzanzi ikabyara ingangura, zivanara iragiye akavumu mu gitondo, gishobora akavuguto nimugoroba imanzi ikivuguto, nibwo yabyariraga akanyana bitaga inkerereza wajyakaza. Umukobwa wayibonye mu gitondo, nimugoroba aza kuyitaza, irasa n'iyabyawe n'amabuka. Babyeyi, ndabizi ni umuhanga mu kuziririmbira, ariko namwe muri abahanga mu kunyima amashyi. Babyeyi, ayo yari amahamba y'inka z'iwacu, mudukundire tubabwire n'amazina yazo. Kuva Ruhindamyambi, ngabo ya mwiza, umunsi azaza ntuzayoberana, muzumva ikobe ry'abantu benshi, muzumva ingoma bazinirira, muzumva imirishyo n'imihamirizo. Reka mbabwire inka nkunda. Inkunda igaragaza bigwire muri kabane, ruti rukeba ruti rusorekeretse impunzi mpuruza ye nziza. Naho, naho, wamfura. Rwa mahina ya Ruhatambuga, dore uruti rwawe n'imboni barutereza impundaza, barujyana kwa muri Rwanda, kuko aribo bazi guhatemerera mu ngoma. Izina ryawe ni ingaragaza bigwi, zarayicukize zirimo rwamariza Rwanda ibikamwe zimukwanameza ntizane twamatiro bagatwara imyambi zirakugana, ikaba minze ritarabacabanya intege, ivogerwa n'agaciro, ivuka mu rugo rwa Nyamazi. Imana yagize impaka bose inyita impaka barasi y'ikirenga, ikagenda n'ishya mu ngango, ikagira ingendo y'inyarubuga, ikaba ngo bwa rubanda ngenda nubwo abatayizi kiragenda n'igikubwe nti nubwo igenda n'igikubwe nta gikuba cyacitse, ahubwo izo ni intambwe z'ubukaka, naho ubukwe yarabyirukanye. Umubyeyi nyakugira inka n'abana, ntavuga menshi akaba nk'ay'abagongozi, unkundi rugejuru umushimire. Mubyeyi, iyi ni inkuyo y'inka zawe, simutoza uko uyikoresha, nimwe mu bidutoza murabiturusha data. Iyo nkwe muhaye igizwe n'utwatsi dutatu: umushishiro, umuhuro n'umucaca. Umushishiro ni uzatuma zikomeza gushisha, umuhururo ni uzatuma abahungu b'iwanyu bakomeza guhurura abakobwa b'iwacu tubabyare mu. Mubyeyi, ndagira ngo unkorere muri uru ruhanga rw'uruhanika. Reka banze bafate unyihere inkuru. Umugisha nzajye mu ijuru. Banze bafate inkuru. Urakoze cyane. Umva yewe. Mubyeyi, urakoze kumpaye ukampa agasa n'ubwatsi bw'iwacu. Ndagira ngo muhuze ibiganza tumushimire mwapfura. Babyeyi, ndagira ngo ayo mashyi yanyigerwa ku mashyi yaturagurikamo utugori, ndagira ngo yakube kabiri tumushimire. Murakoze cyane. Maze mubyeyi, ndabizi simugoye, unkundire nkasige hano cyo kwa data, ndagahitana n'ijya mu rwuri. Maze mubyeyi, iyo njya kwa data ngenda nivuga, ubundi nivuge wa mfura we. Nzajya ndi manzangiza ndishasha ndetse rukanamihigo. Ikaba yanjye ni igitare cy'umuryango, ni ikigenda ntegarukanye igikari gikakaryambukana akabari katsinda igishari bararirangana ndizamukana tsinda na Nyarusange basigana ryafitwe n'umusizi usiganuza ibyasizwe na ba sogokuru ari we Mugara we. Mubyeyi nyakugira inka n'abana, wampaye impagarike, Imana ubugingo, nkunda urugejuru mushimire. Iyi nkoni nayo iciye mu ishyamba rya Nyungwe. Abasore bandusha ibigango banteye sentira, ariko ndanga ndayibatwara. Mubyeyi, intare n'inzovu zarahendekeye, ndayitwara. Mubyeyi, nyemerewe isiga urukamiro. Urakoze cyane mubyeyi. Ndagira ngo unkundire ume kuri wa mutsamu utsitse mu kanya, ntaza kwitsamura nkatsikira. Urakoze cyane. Mutahira, mutahira. Karame, karame wa mfura. Guseka izanjye nzigabanye, uragabana izihera. Karame, karame wa mfura. Guseka izanjye nzigabanye, uragabana izihera. Iwacu ntituri ibigwari, ndijajabira wa mfura we. Aho ujya mbere uvuga amazina y'inka, nakunanira uvuge byose n'ubundi.